Data wa twese uri mu ijuru nyir'icyubahiro cyose no gukomera no guhimbazwa, ni wowe Mana yonyine, nta yindi Mana ibaho, nawe muhwanye, nta n'uwo muzahwana, uri Imana itagira itangiriro ntugire iherezo, uri uw'ibihe byose, uhimbazwe, ubwami bwawe nibuze muri twe, utwuzuza imbaraga, twuzuza umwuka wera, utwezeho igicumuro cyose, ndakwinginze nyaguhora ku ngoma we, Data wera, turi abawe, uratuzi, wabwiye Kuro muri Yesaya 44 ku murongo 28, uramubwira ngo uri umushumba wanjye. Data ushimwe kutwemera, ushimwe ko wadushizeho, kandi uravuga ngo iby'urusengero urufatiro rwawe ruzashyirwaho. Uwiteka nyaguhora ku ngoma, urinda ijambo ryawe ukarisohoza, Uwiteka ntuvuguruzwa. Data mwiza, ndakwinginze kugira ngo Nyagasani uturinde gukora icyaha nk'icyo Uza yakoze agapfa. Mu rwa 2 rwa Samweli mu gice cya 6 umurongo wa 6 n'uwa 7, ubwo inka zari zitsikiye, maze Uza ashaka kuramira isanduku yawe, umutsindaho. Bivuze ngo uri Imana itaramirwa, wowe imbaraga zawe zirihagije, aho tubona yuko isanduku igiye guhirima. Uwiteka we, ntago ukeneye ko twebwe ari twebwe twakuramira, urihagije kuko uri Imana. Icyo ni icyaha gikomeye, Mwami Imana, urishoboye wowe ubwawe, uri Imana ireba ibizaza hataragera, uri Umwami nyir'ibihe, urebera iherezo mu itangira. Ushimwe uhimbazwe Mana yacu, Data wera. Abashumba turakwinginze, turaguhendahenda nyaguhora ku ngoma, ngo utweze rwose, uturinde tudacumura. Uwiteka, igihe abantu bahagurukiye Yowasi bavuga ngo Gideyoni yasenye Bali atema Ashera, maze Yowasi arabasubiza ngo niba ari Imana niyirwanirire, ngo uwashaka kuyirwanirira apfe hakiri kare. Mana yacu, Mana ikomeye, uwashaka nawe kukurwanirira, uwo niwe wapfa, kuko yaba asuzuguye imbaraga zawe, yaba atemeye gukora kwawe, yaba atakwizeye. Uturinde icyo cyaha kituwe kure, uri Imana ishobora byose, amaboko yawe arakomeye. Witambike ku murimo wawe, witambike ku mfatiro z'urusengero, witambike ku ijambo wavuze. Uwiteka ntawakurusha amaboko, Uwiteka ntawagucaho. Uwiteka Nyagasani, udukomeze mu biganza byawe, turakwinginga nyaguhora ku ngoma, turakwinginze Data wa twese, ntituzigera na rimwe dushaka kuramira isanduku, ahubwo turakwizeye. Uwiteka turatuje, wowe ntutuze, kuko ari wowe wihagije, ari wowe ushoboye. Mana yacu, Mana nziza, tugusabye imbaraga, tugusabye gukomera. Uwiteka Mwami Imana, turaguhendahenda, Data wera, Data mwiza, wowe ushobora byose. Mana yacu, Mana ikomeye, itagira uko ibigenza, wabwiye Kuro muri Yesaya 45, uramubwira ngo uzamukenyeza. Dukenyeze dukomere mu kigeragezo, dukenyeze Mwami Imana, Data, kandi uramubwira ngo ahataringaniye uzaharinganiza. Ni wowe wenyine ushoboye kuringaniza. Uwiteka, ahataringaniye ni wowe wenyine wadutoranije. Uwiteka, utugira abashumba. Uwiteka, kandi uratuzi, turi abashumba bawe. Uwiteka, uhimbazwe kutuzi, uhimbazwe kubongeye kubitubwira mu ijambo, ko turi abashumba bawe, nyaguhora
ku ngoma we, ahataringaniye haringanize, inzugi z'imiringa zicemo kabiri. Data urashoboye, data urahambaye, data ubwenge bwawe buri hejuru. Uwiteka ni wowe bwenge, ntawe ukurusha ubwenge, ntawe umenya biri bube imbere ni wowe. Uwiteka aho umutego uri hose wowe uba wateguye icyo kuwutegura. Haleluya, uhimbazwe Nyiringabo, urera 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 urera, urakiranuka Mana yacu. Oh haleluya, data mwiza, ndakwinginze, turabizi ko turi abagaragu bawe, ni wowe wenyine wadutoranije. Uwiteka we, wadusezeraniye kutazatwibagirwa. Uwiteka we, ni wowe mucunguzi wacu. Uwiteka we, wakoze ibitangaza byinshi turabibona n'amaso yacu, na n'ubu imbaraga zawe ziracyahari. Ntujya ugabanyukirwa, imbaraga zawe zihora zuzuye, ntusaza. Uwiteka uko wakoraga kera n'ubu niko ukora, niko uzahora ukora. Mana yacu, Mana yera, Mana ihambaye, ongera utwigaragarize, turi mu ruhande rwawe. Uwiteka we, none ubwo turi mu ruhande rwawe, umubisha wacu yava he? Data wera, turinde umuba atadukoraho. Turakwinginze Nyaguhora ku ngoma, iyo ducumuye umuba wadukozeho, iyo twiganyiye umuba wadukozeho, iyo tutizeye imbaraga zawe umuba wadukozeho, n'icyaha cyatugeza no mu rupfu. Uwiteka uturinde icyaha, Uwiteka duhore dukiranuka, duhore twizeye icyo watubwiye. Mana yacu, Mana yera, ujye uhindura ibyanze guhinduka. Igihe Morodekayi yabwiwe na bene wabo bose bakabwirwa ko bagiye kurimbuka, barasenze baragutakambira. Uwiteka Nyagasani, umunsi bateguye bari gupfaho niwo bakiriyeho. Uwiteka we, byarahindutse. Uwiteka we, kubera gusenga natwe turasenze, natwe turakwinginze. Nyaguhora ku ngoma we, Mana yacu, utwumvire, isengesho rijya rihindura. Uwiteka Mwami Imana, turagutakambiye. Ijambo ryawe riratubwira ngo igihe Nyagasani hazaba ikibazo, hakaba imvura itagwa, hakaba hari imunyiga, hakaba hari ikindi kibazo, ngo maze abantu bawe bitiriwe izina ryawe nibaca bugufi bagasenga, bagashaka mu maso hawe, uzumva uri mu ijuru bakiriza igihugu. Amen. Uzumva uri mu ijuru, utwumva uri mu ijuru, Data wa twese, udukize ikibazo cyose dufite. Uwiteka Mana, turaguhendahenda, turakwinginze. Nyaguhora ku ngoma, Imana ireba aho twebwe tutareba, Imana ikora idakora nk'abantu, idatekereza nk'abantu. Mana yacu, turaguhendahenda, turakwinginze. Twuzuza umwuka wera, twuzuza imbaraga. Hagurukira ibiduhagurukira, rwanya ibiturwanya. Jehova Jireh, Imana yironkera, Imana izi igisubizo cy'ibibazo byose, Imana yacu ishoboye. Turakwinginga, turaguhendahenda. Uwiteka we, uturengere, udutabare. Oh Mana yacu, turagutabaje, turaguhendahenda. Mana ikomeye, Mana yumva gusenga, wowe utajya ubura icyo ukora. Uwiteka aho twabuze uko tubigenza, wowe ntujya ubura uko ubigenza. Genderera buri muntu wese. Uwiteka aho yabuze uko abigenza, wowe ugira uko ubigenza. Mana, Imana irebera hose icyarimwe, Imana igerera hose icyarimwe, Imana yumvira bose icyarimwe. Mana yacu, Mana nziza, gira uko ubigenza ku ruhande rwa buri muntu wese. Gira uko ubigenza ku bashumba bawe Mana,
gira uko ubigenza ku bantu bose. Turakwinginze Mana, turakwinginze Data wa twese, gira uko ubigenza Mana yacu. Umurimo ni uwawe Mana, ugira icyo ukora Mana, bimenyekane ko ari wowe wadushizeho nk'abashumba, bimenyekane Mwami Mana, uri Imana yacu kuriho, bituma izina ryawe ryogezwa, bituma izina ryawe rihabwa icyubahiro. O Data wera, Mana ikomeye, Mana isumba byose, icyamuka twumvira, icyamuka turengera, icyamuka twuzuza umunezero, icyama isengesho ry'umubabaro rikakugeraho, ukumva gusenga kwacu. Mwami Mana, twuzuze imbaraga, twuzuza amavuta, Data wa twese, Mana ikomeye, Mana isumba byose. Erega Mwami Mana, ni wowe ubwawe waduhamagaye, ni wowe ubwawe wadutoranije, ni ukuri icyo wadushiriyeho cyose tuzagikora dukoreshejwe nawe, kuko ijambo ryawe ritubwira ngo ntacyo mubasha gukora mutamfite. Tutagufite ntacyo twashobora, tutagufite ntacyo twageraho. Ni wowe nyir'umurimo Data wa twese, ni wowe ushoboye nyaguhora ku ngoma. Uwiteka we, ntituzigera na rimwe dushaka kukuramira. Uwiteka we, kuko ntujya ugwa, ntujya unanirwa, ntujya utentebuka. Uwiteka we, twizeye imbaraga zawe 100%. Turi imbere yawe ngo dukoreshe uko ushaka, utujyana aho ushaka, ibyo ushaka aba ari byo biba Mana yacu. Nsabiye buri muntu wese imbaraga n'amavuta, nsabiye buri muntu wese kwihangana mu kigeragezo, nsabiye buri wese imbaraga z'umutima, imbaraga zo gusenga. Uwiteka we, nsabiye buri wese ngo umwihishurire, yongera kubone bundi bushya, wongere uvugane natwe Mana. Uwiteka, wongere uhumurize imitima yacu, Data wa twese, Mwami Mana. Buri wese uri mu byarimo, uri mu kazi, abona ukuboko kwawe. Uwiteka Mwami Mana, muri aka kanya wumvira isengesho arwaye Mana, umukize mu izina rya Yesu. Buri wese Nyagasani muri situwasiyo arimo, umugirire neza. Uwabuze urubyaro umuha umwana. Uwiteka Mwami Mana, Uwiteka ubona byamuyobeye mu murimo wawe, amenye ko ari umushumba wawe, kumwemera ko ari wowe wamushyizeho, kandi kuzamukoresha agasohoza icyo wavuze, atari kubw'amaboko yawe. Buri wese umusange muri situwasiyo arimo, abona ukuboko kwawe. Ushonje Mwami Mana, muri iyo situwasiyo Data, upfundura ikiganza cyawe, ugahaza kwifuza ko ibiriho byose. Nawe umusange, mugirire neza, umuremere igitangaza. Umushomeri nawe muri iyo situwasiyo arimo, umuremera akazi Mana. Feva yawe mubeho, ukuboko kwawe kwiza kugendane nawe, aho akomanza akingurirwe. Mana yanjye, Mana nziza, buri wese akubone, ku rwego rw'akubone. Uwiteka Mana, turagushaka n'umutima wacu wose, dushaka guhora tukunezeza, dushaka guhora utwishimira. Uwiteka nyaguhora ku ngoma, Mana yacu, Mana nkuru, Imana iteye ubwoba, Imana y'imbaraga nyinshi. Ukingurisha urumana, ubuturo bwawe bwera, usandaza imvura ku isi. Uwiteka Mwami Mana, usakaza amahoro. Uwiteka Mana, usakaza umunezero, ubabaye wese yishime. Uwiteka Mwami Mana, usandaze kugubwa neza. Uwiteka Mwami Mana, uduhe guca bugufi tukubaha, tugendera mu mategeko yawe ibihe byose, maze tubone ingororano y'ubukire, icyubahiro n'ubugingo. Uwiteka nyaguhora ku ngoma,
ndiho turakwizeye. Uwiteka ntuzadutererana, ntabwo uzatureka habe na gato, ntuzadusiga, ntuzaduhana, turi kumwe ibihe byose. Uwiteka ushimwe ku murimo mwiza watangije muri twebwe, ari nawe uzawusohoza. Uwiteka Mwami Imana, nk'uko wabigambiriye, nk'uko wabigennye, byose niko bizaba. Ikiba cyose uba ukiza imbere, tukigeramo wowe ukiza imbere, kandi uba wateguye n'igisubizo kuko uri Imana. Oh haleluya, uhimbazwe iteka ryose. Nsabiye ubuyobozi bwacu umugisha, nsabiye abantu bose umugisha, nsabiye isi yose umugisha. Uwiteka Mwami nyir'ibihe, Mana isumba byose, buri wese nabone gukora kwawe, buri wese nabone imbaraga zawe. Uwiteka Mwami Imana, buri wese umwiyereke. Uwiteka Mwami Imana, buri wese abashe kukumenya. Ndakwinginze nyaguhora ku ngoma, kandi wabwiye Yobu muri Yobu igice cya 29 umurongo wa 28 aratubwira ngo, kandi bwira umuntu iti dore kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Turashaka ubwenge, turashaka kuva mu byaha. Uwiteka we Mana nkuru, Mana yacu, Uwiteka we turagukeneye, turagushaka, turashaka kubabera nk'uko wera. Uwiteka Mwami Imana, ngaho uburinzi bwawe nibube kuri muntu wese, buri wese abona uburinzi bwawe, buri wese abona imbaraga zawe. Uwiteka ushimwe, iyo utaba mu ruhande rwacu ntitwari kuba tukiriho, ariko turacyahumeka. Iryo ni ishimwe rikomeye. Ibigeragezo naho biba byinshi, ariko kuba tugihumeka ni ikitwereka kubinesha. Uwiteka tuzahora tunesha, kuko ari wowe mugaba w'ingabo, mugaba w'ingabo. Komeze Nyagasani, uwo mugaba ku rugamba. Uwiteka we turakwinginze, turakeneye marayika mugaba w'ingabo muri uru rugamba, mu buzima bwa buri munsi, kugira ngo abe ari weho Nyagasani uhora unesha, uhora unesha, uhora unesha. Uwiteka uhimbazwe. Nirukanye imbaraga z'umwijima, turi gukora kwa Satani ndakunanije mu izina rya Yesu Kristo. Ibyiyoberanya byose ndabinanije, ibiduca intege byose ndabinanije, ibihagurukira umurimo byose ndabinanije mu izina rya Yesu Kristo. Ndatwika abadayimoni bose mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga z'icyaha ndazirukanye mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga zizana ibyago ndazirukanye mu izina rya Yesu Kristo. Mpamagaye gutabarwa kuva mu ijuru, mpamagaye imbaraga z'Imana, mpamagaye gukora kwa Data n'Umwana n'Umwuka wera. Uwiteka uhimbazwe. Mana ushimwe, kuko twumvise, kuko ukoze imirimo n'ibitangaza muri twe. Uwiteka, iyo wumvise no gukorwa wakoze, kandi isengesho ryiza niryo kwinginga tusenze mu mwuka. Ushimwe ku bwa Mwuka wera waduhaye, akatuyobora dusenga, akatuyobora tuguhimbaza. Haleluya Mana, maze ukabasha kutwumva. Warakoze kuduha umufasha, warakoze kudushyira mu murimo. Nukuri watugiriye neza, wabonye turi abo kwizerwa, utugabira umurimo. Warakoze Mwana, warakoze nyaguhora ku ngoma. Uhimbazwe iteka, n'ubuntu bugeretse ku bundi. Uwiteka kuba nk'akanwa kawe ukivugira ni igitangaza gikomeye. Mana ushimwe, kandi uhabwe icyubahiro. Nuko rero Data ukomeze utuyobore mu murimo. Uwiteka ukomeze uganze, Uwiteka ukomeze kuduha imbaraga.
tugushikamishe imitima yacu yose, dukomeze tukwiringire, nitwiyanduze mu bintu byose. Uwiteka we, duhore twera, uhore uri mu ruhande rwacu. Mwami Imana, uhore utwishimira, nk'uko ijambo ryawe rivuga ko umukiranutsi azabeshwaho no kwizera, ngo ariko nasubira inyuma umutima wawe ntuzamwishimira. Mana, dushaka ko uhora utwishimira, dushaka ko umutima wawe uhora utwishimira. Turashaka ku isi yose kumenya umucyo wawe n'umurikira isi yose, maze ibashe kukumenya. Inkuru nziza y'agakiza igere ku isi yose. Mwami Imana, ijambo watuvuzeho ryose urikurikire urisohoze. Mwami Imana, Mana yacu, wowe wadushyize ku murimo ukatugira abayobozi. Uwiteka ku bwawe ariko wabihisemo, nujya unanirwa nawe ugukoma mu nkokora. Uko wabigenye byose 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 niko bizasohora. Ushimwe rero Mwami Imana, uhabwa icyubahiro nyaguhora ku ngoma, kuko byose Nyagasani uraje ubisohoresha amaboko yawe akomeye. Ubwawe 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 Data uraje ubisohoze. Uhimbazwe gitare, turagushimye. Haleluya, haleluya. Urera, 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 urera Mana yacu, nujya uhinduka, nta n'agace ko guhinduka ugira. Uwiteka uhimbazwe. Amahoro yawe ku bari kure n'abari hafi, amahoro yawe ku bantu bose. Data wa twese, uburane n'abatuburanya, urwane n'abaturwanya. Uwiteka Mana yacu, kuko umurimo ari uwawe. Buri wese ufite ikibazo gitandukanye n'icyacu, Uwiteka ni wowe urebera abantu bose. Nawe mu ruhande rwugaragare, ufite uri kumuburanya Mana, akaba ari we yishingikirijeho. Uwiteka wowe utarobanura ku butoni, wowe Nyagasani udaca urwa kibera, umuburanire uburane n'abamuburanya. Uwiteka Mana, ntujya urenganya, ndakwinginze nyaguhora ku ngoma we. Uwiteka Mana ishobora byose, uri Imana yishura amadeni. Ufite ideni wese Mana ubashe kumwishurira. Uwiteka nyaguhora ku ngoma we, uri Imana itajya ibura uko ibigenza. Ndakwinginze nyaguhora ku ngoma, wabuze uko abigenza, wowe ufite uko ubigenza. Uwiteka we, wadusezeraniye ko uzaduha ubutunzi bwiherereye. Ni hahandi tutazi ejo ikiri bube. Uwiteka, hahandi tutazi aho ibyacu biri. Uwiteka wowe urahazi Mana. Uwiteka uduhishurire ibyacu aho bihishe. Uwiteka Mana, uduhe kugera mu masezerano. Uwiteka Mwami Mana, uduhe gukora, uduhe gukora kuko ukunda ukora. Uwiteka Mwami Mana, udakora ntakarye. Uduhe ibyo dukora Mana. Uwiteka uduhe ubwenge bwo kumenya gushakisha, kuko n'ijambo ryawe riravuga ngo uzabonwa n'abagushatse. Tugushake, dushake ibituma dutera imbere, amafaranga, ubutunzi. Uwiteka mbere na mbere dushake Imana, kandi aho turi hose duhora imbere yawe tugushaka, dusenga, dushaka ibitubeshaho. Uwiteka duhe ubwenge bwo gushakashaka, dushake ibyo ushima, dushake ibikunezeza, dushake ibitunezeza natwe. Uwiteka Mwami Mana, tugubwe neza, turye nk'abana bawe, twambare nk'abana bawe, tugende nk'abana bawe, duture nk'abana bawe. Ibwami habe iby'agaciro, ibwami habe ibyiza. Uwiteka we, ibwami hari ifeza n'izahabu. Rero dukwiriye kuzishaka, udushoboze Mana. Uwiteka utwerekere, kuko tutagufite ntacyo twageraho. Mwami Mana, duhe ubwo bwenge bwo kumenya gushakisha, tugashaka,
tugakora ku manywa na nijoro kandi dusenga. Uwiteka, tugushyize imitima yacu imbere yawe. Ujya mu kazi akaba mu kazi asenga, nta mwanya n'umwe wo kudasenga. Uwiteka, duhora imbere yawe muri byose, nibwo tuzahirwa mu byo tugerageza gukora byose, tukabona ukuboko kwawe nk'uko ijambo ryawe ribivuga muri Zaburi igice cya mbere ku murongo wa mbere kugera ku wa 3. Wahirwa udakurikiza imigambi y'ababi, akibwira amategeko yawe ku manywa na nijoro, ngo uwo nguwo icyo azakoraho cyose kizamubera cyiza. Dushaka gukora icyo dukozeho cyose kikatubera cyiza. Turakwinginze mwami wacu, ubiduhe, ubidushoboze mwami Imana, kugira ngo tubashe kuba umutwe twe kuba umurizo, kugira ngo twe kugira icyiza dukena, kugira ngo tugurize amahanga menshi twe kuyaguzaho. Urakoze kutwumviye, mu izina rya Yesu, amen.